Mwenye kwirwa bakunzi ba Pirozi Rwanda ho mere mu cyo bitandukanye by'isi yose ndabasuhuje mbifuriza amahoro imigisha ndetse no guhamukaronga mu byo mukora byose nk'ibisanzwe ni Pirozi Rwanda aho mbagezaho amakuru menshi bagiye atandukanye amakuru bayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi menshi bagenda cishikara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda tudatinze tugiye kugaruka kuri Misi Nishimwe Naomi Misi Nishimwe Naomi ari gutabaza atabaje ribu atabaza urwego rw'umuvunyi abanyarwanda benshi barimo Misi Mutesi Jolly bamubaza icyabaye ndetse bagira byinshi batangaza ibi byose byo tugarukaho kuri inkuru yose uko yakabayeho kuri Twitter akomeje gushya nyuma yuko Misi Nishimwe Naomi Misi Rwanda 2020 atabaje ribu ndetse n'urwego rw'umuvunyi reka mbanze mbagezeho iyi nkuru yose uko yakabaye Misi Nishimwe Naomi mu busanzwe numwe mu bakobwa bakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda numwe mu bakobwa bazwi cyane mu gihugu cy'u Rwanda nyuma yuko yamamaye cyane mu itsinda rya Makenzizi icyo gihe yari umustari rwose ku buryo bukomeye cyane ubwo iri tsinda rigizwe n'abakobwa batanu ryamaraga hano mu gihugu cy'u Rwanda bose bafitanye amasano aba bari bagera kuri batanu baje kwamara ku buryo bukomeye cyane biza gutuma umwe mu bakobwa barimo witwa Misi Nishimwe Naomi akaba ari umukobwa mwiza usa neza useka neza yaje kugira igitekerezo cyo kwamariza kuba Misi Rwanda ndetse abigeraho yegukana ikamba rya Misi Rwanda benshi ntibabyumva gabeshi bamufata nk'umusilayi kuri bitewe nuko yari umukobwa uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga kuri Instagram apostinga amavideo atandukanye ndetse yaratangiye gukora amafaranga ndetse afitanye kontra na MTN yo kuyamamariza kuko Makenzizi iyi groupe yabo yari yaramaze gusinyana amasezerano na MTN ni ukuvuga ko Misi Nishimwe Naomi nawe yari ari muri iri tsinda ryasinyanye amasezerano na MTN uyu mwari w'umukobwa rero nyuma yuko bamurwanyije byaje kurangira ndumwe mu bantu ba mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda bamushyigikiye baramwamaza ku buryo bukomeye ndetse abigeraho nyuma yaho yakomeje kugenda arwanywa n'abantu benshi bagiye batandukanye ndetse biza kurangira ubwo amanota y'ikizami y'abakoze icya leta bari bakoze icya leta muri uwo mwaka yarasohotse amanota yagiye hanze abantu benshi baramuseka ngo yagize amanota make gusa ibyo ntibyamuciye intege ndetse mu minsi yashize byaje no kuvugwa ko yaje gusubiramo kugira ngo arebe ko yabona amanota meza nubwo Misi Nishimwe Naomi yaje kubyigarika nubwo bavugaga ko bakoranye nawe bavugaga ko rwose bamubonye gusa Nishimwe Naomi akomeje kugenda yubaka izina yakoze iduka ni brand yitwa Zoe Design ni brand n'ubundi ya Makenzizi ya groupe y'abakobwa bagera kuri batanu Misi Nishimwe Naomi rero tugiye kugarukaho yaje mu kanya gutabaza ribu urwego rw'igihugu rw'ubugenza cya haribu ararutabaje kuri Twitter aravuga ati please mumfashe mu ntabarereka turebe uko byagenze Misi Nishimwe Naomi watsindiye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda mwaka 2020 yabyutse yandikiye urwego rw'igihugu rw'ubugenza cya haribu arusaba kureba mu ubutumwa bw'ibanga bwarwo DM cyangwa direct messages bituma bamwe bajya mu rujijo barimo n'uwamubajije niba yaba yafashwe ku ngufu mu butumwa yanyujije kuri Twitter Nishimwe Naomi yagize ati mwaramutse ribu mwareba mu butumwa bw'ibanga bwanyu DMS bamwe mu bakurikira uyu munyarwanda kazi wambiswe ikamba rya Misi Rwanda 2020 bahise bibaza ikimubayeho gitumye yandikira ribu nk'uwitwa Mutesi Jolly nawe uri mu bamwandikiye yabaye nk'utungurwa ahita agira ati Misi barakwibye undi amusubiza agira ati reka nukuvuga ngo Misi Rwanda Nishimwe Naomi yasanga ati reka ntabwo banyibye naho uwita igikoma cya mukaru yagize ati Misi bagufashe ku ngufu icyo gihe Misi Nishimwe Naomi we nacyo geza musubiza ndetse n'abandi benshi basa nk'abatungurwa bakomeza kumubaza icyo Misi wacu dukunda yaba abaye nyuma yo gusaba ribu kureba muri DMS zayo Misi Nishimwe Naomi kandi yahise anasaba urwego rw'umuvunyi narwo kureba muri buriya butumwa bwa DMS ubutumwa bwa direct message arababwira ati mu checking rwose nabandikiye ubutumwa ibi byatumye rero bamwe mu bakoresha urubuga nkoranyambaga rwa Twitter bajya mu jo kukiri gutuma Misi Naomi yandikira izi nzego ziri muzikomeye mu bijyanye n'ubugenza cyaha no kurwanya akarengane azisaba
kureba ubutumwa bw'ibanga yazandikiye. Abantu benshi bahise bibaza bati ese Miss wacu abayiki, Miss abayiki bigenze bite? Ibi ni ibintu twese dukomeje kwibaza tuvuga tuti ese Miss Dukunda yabafashwe ku ngufu, yaba yibwe, ese ahuye n'ikihe kibazo gikomeye cyane gitumye aramuka uyu munsi yandikira inzego zikomeye mu Rwanda zirimo urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIBU ndetse akandikira n'urwego rw'umuvunyi. Ni ibintu rero abantu benshi bakomeje kwibaza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ibitangazamakuru bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda bitangiye kwandika kuri Miss Nishimwe Naomi, ariko amakuru ahari rwose nuko ndakomeza kugenda nyabashakira ngamenya koko icyabaye kuri Miss wacu cyaba ari ikihe. Miss Rwanda 2020 umwe mu bakobwa rwose bakoze amateka adasanzwe, ni mu gihe rwose amaze iminsi agenda agaragara mu bikorwa bitandukanye byo kwamamaza ibigo bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda birimo yatendetse n'ibindi bigo bitandukanye. Rwose agenda agaragara mu buryo bwo kubyamamaza, kwamamaza ibikorwa byawo, bigaragaza ko ari gukorera ikofi. Miss Nishimwe Naomi rero yagiye akora amateka agiye atandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda bituma akomeza kuba umwe mu bakobwa bakunzwe bidasanzwe. Ndakomeza rero kubashakira amakuru yose ari Pilot Rwanda nk'ibisanzwe. Komeza ubane nanjye ukana subscribe, like na share. Ya ubundi si dukomeza twibanire gatanu kuri gatanu bakunda cyane. Bless up.